Amukubise ipike, amuta muri yombi, amukubise ipike. Gasa none reba ikabutura wambaye. Utangiye kunseza se ngo imyenda mba nambaye ku munsi w'ibirayi? Tugiye turi abakene. Maze wareba uru rusatsi wawe, wagira ngo nawe batumvikana. Reba aya mano, wagira ngo ni ibyana by'amateke, sibyo? Tujye tureba ibintu dusubira ibindi. Reba aka gatuza ufite, wagira ngo naho indaya zanika amakariso. Tujye tureba ibivuga ibintu dusubira ibindi, sibyo? Umunsi w'ibirayi dukambara bino bintu. Ntambara ibi bintu, ibintu si ibyo biba bikureba ubundi, ibyo biba bikureba. Ku munsi w'ibirayi daho wakagiye kurya umuceri. N'ururimi rubi, wagira ngo ni tapi y'abashomeri gusa. Wowe ukavuga gutyo n'akana niko kabi, wagira ngo ni agatsi ka bote. Nyabebe ngo ndi kuvuga se? Wowe undusha gusa neza, undusha gusa neza. Iyi ni ikabutura. Bayita icepe, urumva? Bayita icepe. Ino kabutura we wayibona hinaha mu Rwanda? Wayibona hinaha mu Rwanda? Wayibona muri Gatare? Kaza mu rugo ngaha igikoma ko gakominda kwibuye gusa na kawunga ko gahongegeho.